Banki Nyarwanda y'iterambere BRD yasinyanye amasezerano n'ikigega Nyafurika cy'ubufatanye aho biteganyijwe ko kizajya kifasha mu mishinga yagiraga ibibazo byo kubura ingwate igatinda gushyirwa mu bikorwa. Aya masezerano yashyizweho umukono kuri uyu wa kane tariki ya kabiri Kanama hagati y'abayobozi b'ibi bigo byombi, hakubiyeho ko ikigega Nyafurika cy'ubufatanye kizajya gifatanya na BRD mu gushakisha no kugena imishinga ikwiye gufashwa igahabwa ibikeneye byose ngo ishyirwe mu bikorwa mu Rwanda. Alexis Kanyankore umuyobozi mukuru wa BRD yatangaje ko aya masezerano bagiranye n'ikigega Nyafurika cy'ubufatanye azafasha banki n'abayigana baburaga ingwate cyane cyane bari mu mishinga iciriritse n'iringaniye maze imikorere ya bombi ikarushaho kugenda neza. Ikigega uburyo gikoramo nuko gifasha gutanga ingwate ku mishinga ibitabashije kubona izo ngwate noneho umushinga ukabasha gukomeza ugashyirwa mu bikorwa. Ikindi ariko nuko gishobora gufasha kugabanya uburemere bw'umushinga bitewe n'igihe inguzanyo ijyanye n'uyu mushinga bagomba kwishyurirwa. Tuvuge niba inguzanyo yashobora kuboneka ku myaka itanu gusa bashokongeramo amafaranga noneho umushinga ukaba wajya ku gihe kirekire noneho bikorohera n'uwishyura iyo nguzanyo. Ubundi buryo ni uko bashobora gutera inkunga ku bijyanye n'inyungu za banki tubuge niba zashobora kugera kuri 15-16% bakagushyiriraho nka 5% cyangwa 6% nawe ukishyura ikindi gice gisigaye. U Rwanda ruri mu bihugu 13 bigize inama y'iki kigega cyashyizweho mu mwaka w'1976 ku cyifuzo cy'igihugu cy'Ubufaransa ubwo habagaho inama y'ihuriro France Afrique, maze Ubufaransa bugasaba ko ibihugu byashyira hamwe bikishyiriraho ikigega cy'ubufatanye cyazajya gifasha mu mishinga y'iterambere. Ikigega Nyafurika cy'ubufatanye gifite imari shingiro ya miliyoni 60 z'amadolari y'Amerika agenewe gufasha mu mishinga y'iterambere Nyafurika. Christophe Masengesho, IGIHE TV.